Mana, Feza, Feza koko, Feza, ibi ni ibiki? Ubu Feza ndamukizwa n'iki? Ibyo nari ngamije kwikorera dore abineyemo. Ngiye muri dushe nsanzemo ibintu byose ndimo gukora, uyu mugore arimo arabyivangamo. Ubu ndakora iki koko? Uyu mugore ndamukorera iki? Jackie, ndashaka kumenyesha ko ubu ngubu noneho jyewe, niba utarunzi, genda imboga mbi zitari ziva mu nkono. Ko nari nigendeye, wampaye amahoro. Ujya hese uyu munsi none ugira ngo uri buncike? Ndashaka kumenyesha ikintu kimwe: Kazuba keke karwara n'igicurane, wowe uzabibazwa. Kandi kuri iyi nshuro ndashaka ko umugabo wawe Richard ibintu byose ukorera Akazuba n'ibyo wamukorera abimenya. Agahinda k'imfubyi. Gusyu gusyu, baragurika, vumvura, turagurika. Icyo ushaka uzagikore, ariko nanjye icyo nzashaka ndakubwiza ukuri ko nzagikora. Ntubona biriya ko wabinesheje? Ikindi nzakora kuri iyi nshuro, natagenda we hazagenda wowe. Reka ngende, mvira mu nzira nigendere. Ariko Jackie, Nyaha. Ubu neza urumva ushaka kwica mukuru wawe? Yarapfuye, urumva ntibihagije? Urumva ushaka kwica umwana we, amaraso yawe, umwana wa mukuru wawe? Amaraso yande? Amaraso yawe. Barakubeshya, ara ntabwo ari amaraso yanjye. Reka, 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 reka. Si Jackie. Amaraso yanjye. Basi nicyo no kwica, reka tuvuge niba uri, basi ko ndi ko, ariko nta nubwo ujya unasenga. Tuvuge niba unasenga, ntabwo uba ufite umutima wo Kandi gucira uvuze ko urubanza. ntasenga. Umutima ntabwo ucira urubanza. Wancira urubanza gute se kandi ntasenga? Uzi nta umuntu ugira. Sinjya numva se uri aho uvumvura ubaragurika ibintu ntazi? Eh? Feza, ndagusabye, mvira mu nzira njye nkora icyo nshaka, kuko hano ni iwanjye mu rugo. Jack, ntabwo nzakuvira mu nzira. Muri dushe usanzemo ibyo nari ngiye kwikorera, urabinesheje. Nawe uri bugenda Kuri iyi gusangayo. nshuro ntago wahamenya. Abakene se bagira Abakene. Bagira Urafata ubona ko icyapa. mfate moto ndagukurikira, kuko ubu wasanga ugiye gucisha noneho inkuba. Ah, Ye papa, niba ari mbega inkuba, umugome. ngize amahirwe nkayibona, nkasanga yagukubise hano, nibwo byanshimisha. Njye ntabwo Niyo nanakubuza pe. Njye Ariko rero yagukubise. umurami, ntabwo inkuba yankubita. Basi kugira ngo wice Akazuba wakishege basi. Wowe se n'undi kuri umubare uri aho, wowe naba nkushaka iki? Jesus. Eh? Genda umubare. Imitungo si kwanditseho? Oya. Uburyo nakwica. Nta niyo nshaka rega. Yes, none wowe Jackie, urumva umurambo wawe cyangwa basi ubwose reka bwawe turebe ko bwamarira iki? tuganire, reka Ariko tuganire. uganira nawe. Nyine njye ndabizi ndi umukene, ko imitungo uyifite, kuko Akazuba nta kintu agutwaye. Wareba amafaranga Akazuba ukamureka koko. Fe, narabikubwiye, nunzahora mbikubwira. Urumva, Kazuba ndamwanga, nzaruhuka ari uko mwinshi, kuko bino bintu ndabikeneye ibi. None se bino bintu Ndabikeneye. bazaguhambana? Nukomeza kunyitambikaho Ntabwo uzapfa. ku migambi yanjye yose, ntimpfa kise ndi umukene nkawe. Abakene ntabwo Wenda wowe bapfa. wakwicwa n'inzara, ukicwa no kumva nabi, wenda bitewe n'igihe ugezemo, Ese ukicwa no gusabiriza, kuza ureba utwo kurya tw'abakire batetse, urya ibyahagaze, dore ko mutajya murobanura, wenda akaba aricyo cyakwica. Njye rero naba nicwa n'iki? Kandi niyo napfa ntabirenze. Muri metero Ariko ebyiri. basi nzapfe aha ndabizi ko ibintu byose ubizi, fe. Jackie, njye ntabwo ndi umukene nk'uko ubitekereza, ahubwo ugenda umukire cyane. Hanyuma se urugo Kuko rwawe kuki ndagutungishije. utarusanga mukire we? Kuko ndagutungije. Nyine. Njyewe naje kugira ngo dukore uyu mwana. Hajya ngo uri intwari ye? Cyane, ndi intwari ye. Uri intwari ye? Yego. Fe. Ntabwo wabonye ko ndi intwari uyu munsi? Bineje ko wabibonye. Ibyo uyu munsi urabikoze pe, ntwari we, wabaye intwari pe, urabikoze. Ariko nimubwira ngo ariko uyumvemo amagambo menshi. Fe, sinzi ikintu ushaka, kangende hato utaza gutuma nirirwa nabi, sibyo? Utaza gutuma nirirwa nabi. Ariko Feza, ni ingaruka, fe, ni ingaruka, umenye ko ari wowe uri butumye ingaruka amasaha ayo ariyo yose. Araba atumye ari wowe ngaruka mu masaha. Jackie, ukuntu wari mwiza, Reka da. akaba afite umutima w'umukara. Birambabaza ibyo bintu pe. Sure? Yego. Warebyemo imbere hose usanga mbese Pe. ureba mu Iyo mutima wasaga w'abantu. ku isura, ariko waseka no ku mutima. Uzi ko ku mutima basa n'iyo myenda wambaye? Ko numva se, ko mbona nako wowe usa hose nk'ugura igiki, haba inyuma n'imbere hose ko hasa. Njye ntacyo ndicyo, ariko ko umwami Yesu ankunda, ndamukunda. Ah, reka, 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 reka. Afrika, ninde uwo Yesu wawe? Uwo Yesu wawe yakubwiye ko uri Amahirwe mu masa. rugo rw'abandi, utari mu rwawe. Nyine amahirwe masa. Yakubwiye ko ugomba kuva hano utagomba. Nyine amahirwe masa. Agenda. Wagiye. Toka cyo reka nkubwire fe. Sawa, ndaje. Jack, reka nkubwire, ibi byose ukora, umunsi umwe isi izakwikaragiraho wowe. Niba Cyakora ari umugore uraharasa. Ndengeye unde nganiriza iki? Ese nkora iki ngo nkubere umwana wifuza? Ndeka mubyeyi, mbeho winyicisha agahinda, nanjye mbabara nk'abandi. Umutima wanjye uraremerewe. Kansaza umutima, agahinda k'imfubyi, ninde wakamenya? Agahinda k'imfubyi, ninde wakamenya? Nari nzi ko ari urukundo mfitiye Derek. cyangwa ari muwe. Derek. Ese uri he? Yayeyayeya, sha ndarushye pe. Ihangane, ndagiye. Bite? Garuka hano, garuka hano. Wabaye iki? Ngiye kwa Kazuba. Reka ngende, ndahita ngaruka. Ako se bite byawe? Ubundi ufite ikihe kibazo? Kazuba se kandi yabaye iki? Amaso yatukuye, imitsi yareze, ndebera do do, ubu bwaje bwabaye ngwe. Ufite ikihe kibazo? Ndakora noneho ntagetse, ndabona pe, ni ukuri. Mama, kubaho Kazuba atari hafi yanjye rwose mba numva nta buzima, kugeza n'aho numva muri njye nameze neza kubera nshaka Kazuba. Mva rero nkubwire Derek, sibyo? Urabizi sinkunda kubona umeze gutya. Urabizi iyo urwaye n'igihe uremba, sibyo? Ibi bintu simbikunda. Reba, reba ukuntu, reba, reba, reba aka gahanga kamaze guhinduka nk'ak'abasaza, eh? Ntawamenya yuko uri umwana. Ubu wagakambije, ubu wafunze isura, wabyiye imitsi yareze. Reka rero nkugire inama, sibyo? Uranyumva neza? Ntega amatwi, reka, reka, reka kunyihorera. Uriho uranyumva? Derek, ndagira ngo ngusabe mfasha, mbabarira nka mama wawe, ntugire ahantu ujya muri ruriya rugo, uba uretse kujyayo, siko bimeze? Utuze umutima wawe. Kugeza ino saha ntabwo sindamenya, sinzi ngo bimeze gute, sinzi ngo habaye iki, gusa mba mbona muri wowe uri zagarazagara, udatuje muri wowe, ntugishyira uturaso ku mubiri, mbese nta kintu na kimwe ukirya. Ndagira ngo usabe rero kujyayo bireke. Nabonye uriya mubyeyi, uriya mubyeyi ni mama wa Kazuba, ntabwo yoroshye. Mwana wanjye, mwana wanjye, mwana wanjye, nkwinginge, nongere nsubiremo nkwinginge. Derek, sinshaka kukubura, sinshaka kukubura, rukundo rwanjye, sinshaka kukubura. Uko uko nguko wumva udashaka ko mubanye, sinshaka kubura Akazuba. Reka rero nkubwire, mfasha, sibyo? Jyewe ngiye kubijyamo, jyewe ngiye kubijyamo. Ngiye gushaka uburyo ki nahamagara papa wa Kazuba, tukaganira, tukabivuganaho, sibyo? Ariko oya, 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 ihanagure, sibyo? Ihanagure utuze. Jyewe ngiye kubikoraho, ariko mbabara ntusubire hariya hantu. Nta ndumva Sibyo? bitashoboka, kuko naho mperukirayo kujyayo naragiye nyine ndakomanga, mbura umuntu n'umwe umfungurira, ngera naho ntekereza nabi, numva nasimbuka igipangu cyabo nkajya kumureba. Ariko ndatekereza, ndavuga ati wenda umuntu ushobora kumbona ashobora kugira ngo ndi igisambo. Ndangije nyine nanga gusimbuka igipangu. Deri, ngo ugiye kugira gute? Ngiye gusimbuka igipangu. Gusimbuka igipangu cy'abandi? Ese ko nakomanze ngo buri umfungurira? Mana ushimwe ko atasimbutse igipangu ngo bamuce amaguru. Warakoze ni ukuri, Imana ishimwe ko utigeze usimbuka. Ndiho ndabyumva, uburibwe bwawe ndiho ndabwumva, sibyo? Ariko reka gutwarwa n'amarangamutima cyane. Ushobora gutwarwa n'amarangamutima cyane bikakuviramo ikintu kibi, kandi icyo kintu kibi nanjye kikangiraho ingaruka nka mama wawe. Ndagira ngo utuze rero, tuze umutima. Ndeba hano, humeka, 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 humeka. Oya, humeka, ugarure umwuka, humeka, sibyo? Humeka muri wowe, wumve ko uri uhumeka neza. Bikore, ongera uhumeke. Tuza rero, Kazuba ntacyo azaba, sibyo? Utuze umutima wawe, ureke gusaragurika, ureke kwirukanka, ureke guhangayika, ureke. Ese mama, uri kubona ngo Kazuba nta kintu azaba? Ubwo muheruka ambwira ngo aunty we yanze ko aza ku ishuri. Guhera icyo gihe ntabwo araza ku ishuri. Aunty we cyangwa mama we? Mama we. Tuza, njyewe ngiye kubijyamo, sibyo? Ngiye gushaka ukuntu mpamagara papa wa Kazuba, tubiganireho, sibyo? Hanyuma igisubizo kizavamo kizaba ari cyiza. Ndagira ngo tuze, muhungu Aba wanjye. yaragize ikibazo. Oya, humura, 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 nta kintu yabaye. Kazuba! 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 Anyway. Ariko reka nkubaze, amaboko yawe ntago azi gukora? Ko mbona nta naho uragera? Wazinze imyenda neza? Ko mbona utarasasa? Ese ko mbona urimo kwizetura? Wari uri mu biki? Ikwedure umenye ko hari ibintu byinshi byo gukora, nutabikora ngo ubisoze kare urabiraramo. Urabiraramo da, kuko ntabwo wandyamana utarasoza akazi. Uranyumva ntunyumva? Ndi kukumva. Ese ko mbona ufite ubwoba? Oya. Sawa, nutagira vuba hari ibigutegereje. Uzi ko nari nakubuza mvuga ngo urihe urihe? Gira vuba se mwana, sinaje kukureba. Nari nzi ko ari urukundo mfitiye cyangwa ari muwe sakibyeyi. Ariko Jackie, umutima w'umutindi ugira Sinari nzi ukura ko urukundo rwawe ko nzi ko mukuru wawe yari umuntu mwiza, ko nta kintu kibi yagukoreye, kubera icyo uri kugira umwana we nabi koko. Ako se, ubu igihe wavugiye ntabwo uhaga. Ubu jyewe natwe duhora ducwara dupfa akazuba mu gitondo, saa tanu nimugoroba dupfa akazuba koko. Ubu ntabwo urahaga igihe wavumvuriye. Oya, kuri ino nshuro noneho mana, kuri ino nshuro kwihangana birananiye pe, ndihanganye bihagije. Ngaho iyahure none. Mama Kazuba akwishyura amashuri, mama Kazuba arakwambika, arakugaburira, agira gute. Ndabizi, vuga ibindi. Reka nkubwire Jackie, ntabwo noneho biri bukunde, sinkubeshye, ntabwo biri bukunde. Njyewe rero umugore w'umugome, muri ibintu mba nkubwira ntabwo umugore w'umutindi. Narakubwiye nti nzishima, nzanezerwa, nzatanga ituro, nzatanga 10%, nzafasha abababaye, ariko ikintu ushaka kitakibarizwa hano. Kazuba simukunda, simushaka, nzishima ari uko atakibarizwa mu muryango wanjye. Hey, ntabwo Kandi aribyo byo nzaruhuka bizakunda, uko apfuye. Ntabwo bizakunda. Nushaka kumusora kugira ngo ave muri runo rugo cyane. Agende yikirira urupfu nyine, agende apfire hanze bayoberwe amarengero. Niba ushaka kumwica, mwiciye muri runo rugo rero ko bitazagukoraho, mwicire hano. Gusa icyo tudakora ni iki? Bawe se ko ninjiye nkawe, ntabwo ndi igicucu. Uri umunyabwenge. Yes. Niba uri umunyabwenge nyine, Umuhanga. mureke mwicire hano muri runo Agomba rugo. kuzagenda akagwa ku gasi, yagwa muri bordure, yagwa mu ishyamba, yajya mu mazu nk'aha usanzwe umujyana y'abagabo, bakamwurira bakamuta mu nzu aho ngaho agapfiramo. Ntabwo si aho azagwa si mazi. Ntabwo Kazuba azasohoka muri runo rugo, kereka n'uwunyicira ubwo uzahamusohora. Ese uramwirukana ngo ajye hehe? Si ubundi wamujyanye iwawe ese mwundi harahari? Mujyana ishyize ko iyi mitungo ari iya nyina kubera iki? Gira Kazuba tugomba kuguma hano. Yewe, eee, ni wo mwanzuro. Uwo mwanzuro. Ariko Nta soni. Ariko ukunda ifaranga erega Feza, narakubwiye ngo umfashe uranga. Urumva, mu gihe rero njye ndi umuhanga, ndi umunyabwenge, narirwarije ibintu nkabigeraho, waretse kumvangira. Ese ubwo wumva ari ubwenge cyangwa ni ubugome ufite? Mu bwenge. Ariko None se- Jackie, ubu munsi umugabo wawe yamenye ibintu ukora, uzabigenza ute ko wazagusohora hano nta n'impamvu aguhaye? Umugore w'isezerano se? Wasezeranye se mu ijuru? Ntabwo yapfa kuza. Wasezeranye mu isi, inshuti yanjye. Ahubwo reka nkubwire, wowe nureba nabi, nyamara ndakubwiye ngo ngwino ufashe, wenda nazagira utwo nguha, uranga wigira iki, wigira umutabazi. None buretse gato uzaba ureba ikubaho sha, uzabure haya ngo ni intama n'ibyuma, ni ibyuma n'intama n'ibiki. Uri umugome. Harya imigani yanyu y'abaturage Ubu byo gufata udukingirizo ugashyira mu mabaga ntabwo biguhagije, ibyo kugongesha umwana ntabwo biguhagije, uri ushaka no kugerekaho ibindi Ongera koko. No kumuroga ahubwo ukanga. No kumuroga. Mana nyagasani, cyakora reka nkubwire Jackie, wowe sinzi ko na Satani azakwemera. Natanyemera ntabwo nzagusaba ngo nze muri kariya karuri kawe. Ese wa Ubwo kariya karuri kanjye byibuze ni akanjye. Nabigusaba gute nawe waragahunze? Wabonye ko ari umwobo urawuhunga, none ngo urajya ku ngo ndajya kugusaba ngo nkujyemo yewe. Ese byibuze icyatumye mpunga ni ikintu Nawe gifite ubwawe umumaro. wabonye ko hanuka urahasiga. Byibuze hari uwo ndi kurokora. Oya, ntabwo ari ukuroka. Ubu se wakoze iki kuva waza? Si Nakoze iki? ukuvumvura gusa. Ubu se reka mbanza nkubaze, Ukasama. buriya muzara wateguye iyo naba arabunyweye? Kanywe nzobye. Tuyisangire. Ngusigire. Abene wanyu. Urashinyika ubwo se urumva ushinyika ukwiye gushinyika? Cyakora fe, ni uko nakubwira ibintu bikubera ntubyemere, ariko rwose ukuntu nkubona ukwiriye kugenda ukica muri kariya kobo kawe ugahekenya inda. ugahekenya imeri, nicyo cyakubera muri make. Naho kuza ngo uri umutabazi ntabwo bikubereye, ntabwo bikubereye pe. Njye ndimo ndakubwira ibintu bikubereye bitewe n'uko umeze n'uko ugaragara. Jack, narakubwiye ngo ugende iyi mboga mbi. Ibintu byose ushaka gukorera Akazuba uzabimukora agiye Feza ntakiriho. Ariko da, uri umuhatari, umuhatari kabisa. Ntabwo ndi umuhatari. Uzi kwishyira ku bantu batagushaka kubera udutebe gusa ubona twiza. Ibi bintu Ariko kuko ibyo bintu byose ubivuga nta ndimo kazi ugira. ndabigeraho. Nk'ubu ngubu ugira akazi, ufite nk'ahantu ukora. Ariko Ahadanje ubwo niza bintu bari kugukira. None ubona ko atari akazi? Umugabo wanjye ntakora? Ko kugambana ko no kwica ni akazi. None ntibikugabura N'akazi se? gakomeye ariko. Ubona utarya, urabona utambara, hari ahandi usa wigeze uva hano? Singupfa agasoni. Erega Feza, turaziranye, ntabwo naguterana pe, humura. Ahubwo ikibazo cyawe ni uko ufite umunwa muremure. Njyewe nakubwiye ngo wowe ujye unyura ibintu byose ushaka, ariko Kazuba ntazasohoka. Ariko Kazuba ni amaraso Urugo yawe. Arahari, ntashobora no kuruva noneho no kongera kujya no kugura miti ku muhanda zatuma asubira kubona kugura na miti. Aha miti ntazajya kuyigura, kuzajya kumucuruza. Ntujya witera se Ujye uvuga ibyo ushaka. ukamutwara. Icyo nzi cyo jyewe umutima wanjye urera. Yabura kutawukora udufaranga se kuba Umutima wanjye udukeneye? urera, umutima wanjye urakiranutse, nta kintu bimbwiye. Ah, Sindinda, sinzigera Ah, ureshya. sinanabayeyo. Aha reka sha, waretse wajyana abandi aho utavuye. Kandi uriya mwana biri kubwira ibyo byose ngo ni indaya, ntukamwature amagambo mabi ujye kuri uwo mubyeyi. Arewe yewe. Biriya byose mwatura bishobora kuzasura Ubu ku se mukobwa akomeze wawe. gutya, ntabwo yabinjije nkawe. Umwana wanjye ni umuhanga nka nyina. Iyo rero wibwira ko uri umunyabwenge, burya nta n'ikintu na kimwe ubuze. Ah, sha Feza, jya umvanaho utuntu tw'utugambo Uri umutindi wo tw'udutiku turi aho. kubabarirwa. Ahubwo se wowe ubona uri iki? Ntacyo Ahubwo wowe nzi. ni uwo gusenya Nta kandi kindi cyo, ndi urasenya. umutindi, ndi umukene, ariko mfite Yesu Ah. kandi ngunda kubikubwira. Yakugira inama se ukava hano ukagenda? Maze irikise ko aha ngaha ariho hanze nzahava ari uko yavuze, niba utaranabizi ubimenye. Sawa, kama mbaya mbaya. Utakwica rwakubanza. Abantu bari mu Cyangwa ari muwe za kibyeyi. Sinari nzi ko urukundo rwawe ruvanze n'uburyarya, ruvanze mu buryarya. Agahinda k'imfubyi, ninde wakamenya? Kirarya. Agahinda k'imfubyi, ninde wakamenya? Agahinda k'imfubyi. Wigira umutabazi none buretse gato uzaba ureba ikubaho sha, uzabure haya ngo ni intama n'ibyuma, ni ibyuma n'intama n'ibiki? Uri umugome. Harya imigani yanyu y'abaturage. Ubu byo gufata udukingirizo ugashyira mu mabaga ntabwo biguhagije, ibyo kugongesha umwana ntabwo biguhagije, uri ushaka no kugerekaho ibindi. Ongera no kumuroga ahubwo ukanga. No kumuroga. Cyakora reka nkubwire Jack, wowe sinzi ko na Satani azakwemera. Uburyarya, agahinda k'imfubyi, ninde wamenya? Sara, nakuzi. Wakure kurira. Ubaye iki? Kazuba, umeze ute se? Nzi ko uri kurira. Urumva ntekereje. Uratuma nanjye ndira, waretse. Ushobora no gutekereza ku bintu bya kera, uribuka ibintu byinshi cyane, biza kwihangana biraramba. Ngaho ceceka rero mwirira, sibyo? Ntacyo, ndakandire. Oya, ha, iyo urize nanjye dore urashaka ko nanjye ndira. Ngaho rero rekera. Ese kuki ndi umunyamahirwe make mu buzima? Kandi umfite ntabwo waba umunyamahirwe make. Anti waretse. Ese wabaye iki? Ntacyabaye. Wambaye ko amazi nkasoma. Ese ubukazi ndi umuntu wo gucyurirwa ibiryo? Mu izina rya Yesu. Bikareka. Anti. Ni mami? Oya ni isi. Mami. Anti ni ukuri mwihorere urabizi nawe n'undi ntajya ahinduka. Ubundi azakomeza gucyurira. Ntabwo bizigira birangira. Ako humura uramfite. Nyine nanjye niyo mpamvu ndi hano nuko ngufite. Rero ntukarire doze ko nanjye nari ngiye kurira. Byashize. Iyo nkubonye bihita bishira, umubabaro uhita ushira. Wari umeze ute? Meze neza. Numvaga mbabaye ariko uzumbwira utugambo twiza birashira. Buriya tujye tumwirengagiza. Uretse ko ntajya ahinduka. Kazuba. Abo bakoma wambaye wagakuye? Aka? Nari ndi gusasa mu cyumba cya Mary ndakabona. Nabonye akabogisi nyine. Mbese ugura gukora iki gihe naguhamagariye? Twari turi kumwe. Erewe. Ariko se ma, igihe naguhamagariye wari wicariye amatwi. Mbese uyu mugore yaje neza neza ibintu byose birahagarara. Genda ujya kumanagura inkweto. Ariko fe, ariko reka nicare. Kanicare tuvugane neza. Kuko n'ubundi wari wicaye. Fe ushaka iki? Kuko se urungutwaye iki? Okay. Kanshimere ko wihugikanye umwana hano. Reba igihe namuhamagariye. Urumva? Ureba ukuntu uri mubi, reba igihe umwana namuhamagariye, habe no kuvuga ati genda barimo baragushaka. Umwihugikanyije hano ngaho ubundi ubugambo bwawe ntabwo bujya bushira. N'ubu gahunda yakuzanye ntabwo irarangira. Sore sibiki. Jackie. Fe wamvire ku mwana. Kuri ino nshuro reka nkubwize ukuri. Ntukabona cyese ngumve ko ndi igicucu. Uri ikigoryi. Niba ndi kuganira n'umwana wa mukuru wawe ibyo bintu bitwaye iki? Nshimye ko uza ko aba mukuru wanjye. Ni uwa mukuru wawe. Usibye kwisanura. Inshuti yawe. Inshuti. Kandi ngomba kumubera hatari. Yego mubyeyi. Musamariya. Ku buryo ushaka gufata umwana ukamutesha icyo gukora ukajya ukihugikanya nawe ese kankubaza. Ese ikintu usanga kiri gukora ni iki? Aha ni ahantu ho kuvuga ngo reka tuganire. Kuki utagiye muri salo mukicara mukaganira nk'uko abandi baganira? Ukuntu imbobo zimeze ntabwo wakwicara ahantu. Nyita amazina yose ushaka. Ntabwo wakwicara ahantu hazima kuko ukwiriye kwicara hano pe. Ukwiriye kwicara hano. Ariko fe koko. Koko inkweto zihanagura bari kubiki? Kandi ufite umukozi. Kazose n'umukozi wawe. Ahubwo warebye nabi nawe uba wazihanaguye. Iyo nza kumenya ko wamuzanye hano muri kumwe mwembi umwere ufata. Ariko se ko ari bwo yaragisohoka kandi agasohoka. Aho nyine nibyo. Ariko nyine hari akantu nshaka kukubwira. Nshaka ko tuganira ku kibazo cya Kazuba. Amazi yatunganye muri dushe. Okay. Wajya gukaraba nta kibazo. Fe. Ikiganiro ntabwo kirangiye. Chéri, genda gukaraba ariko utaza gukera. Tuzasubiremo undi munsi, sibyo? Okay, ngaho musigare muganira. Kanganira nawe, dore ko twari tutaraganira. Ako fe, kuki uri ikigoryi? Gusa nkoze iki? Ngo kazuba iki? Ako fe, ubona wuzuye cyangwa uri ikigoryi kiriya cy'igipampara kiri aho ngaho? Nduzuye. Uruzuye? Uwo mutwe wawe urabona wuzuye? Ase ubu uragenzwa n'amahoro mu rugo rwanjye? Waje kuntwarira umugabo se? Eh? Ni umugabo wanjye ushaka? Iriya mbobo yawe yarahobagira agenda, none ushaka kuntwara umugabo? Ngo se ubonye umugabo wawe mutwaye koko? Urihugikana nawe hano muvuga iki? Muri make niki muvuga? Eh? Twariho tuganira. Pacacaka semaye, muganira iki? Wowe ufite uburenganzira bwo kuvugisha umugabo wanjye? Uzi ko nari ndi kumushimira ko mwamfashe ni ikosa. Kuki se utadushimiye turi kumwe? Njye ntacyo nakoze, aha si iwanjye. Warakoze ku ntego. Akajya kuniga, ubona iyo nkuniga niba nkaguhwanya imitsi igahwanya. Fe, ndakwiyamye, ndakwiyamye, mvira ku mugabo. Niba iriya mbobo yawe yarahobagiye ikagenda ikagusiga, mbese waravuze ati: "Mayibobo yanjye yaragiye, reka njye ntware umugabo w'icyubahiro w'abandi." Eh? Ese uramushaka muguhe? Oya, uramushaka. Niba uri umuntu wo kuza ugatera hano agatebe, ukaba wajwajwajwajwa ukajajwa nawe, ubwo uramushaka. Ariko ntabwo wambwiye ko guca n'umugabo wawe ntakwemereye. Reka noneho mbikubwire, fe. Karame. Ndakwiyamye, nguhaye gasopo ya nyuma. Nzongera kugusanga wicaranye n'umugabo wanjye, nzakurindagiza, fe. Uwo muntu urimo kuvugisha uvuga ngo nyenyenyenyenyenye, nakumvaga, ubimenya ko nakumvaga ko wagiye kujajwa ibya Ariko navuga ko nzabiva. Nta soni. Niba ari wowe wakandengeye, unde nganiriza iki? Ese nkora iki ngo nkubere umwana wifuza? Ndeka mubyeyi, mbeho winyicisha agahinda.